Rwanda online bimeze bite weekend abanyarikiye neza none nuye kubagezaho Gitifu warashe imbogo arayirasa arayihamya neza neza pe ariko ubusa umuganda twari mbese mbere gukora umuganda hari ukuntu abantu baba bafunguye amabutike cyangwa se n'utuntu tumwere two kugira ngo abantu bahahe abandi bajye ku muganda ubwo neza nicyo cyo kwishakira utwijima tw'ihene ubwo hari ihene bari baba bazwi n'abatwe ko bagiye kubaga ihene mu gihe turi aho ngaho ariko twakujya mu muganda nyine nabwo Gitifu abarinjiye akihagera abona nyine bakuntu ihene bayishishura imanitse gutya barimo bayivanaho uruhu Gitifu ati ya ati mugatinyuka mukabaga umuganda ku munsi w'ihene yampaye twese tuba tuguye mu karo turumiwe ubwo rero sinzi ukuntu ateye intambwe ngiye kugenda urumva nene yambara iri kote ritukura ubwo nisa n'usohoka ati dore atoye kote risohoka tukura vuba yampaye nurahira se kabisa ubwo abanyibukije ese nyibutse abandi baratwa tujye kutuma dusangira noneho kwa kundi munywa mukumva mbese n'inzara harimo n'akayara ariko kwa kundi abantu bagenda bipfuragura badashaka mbese kugira ngo umuntu avuga ati wenda badushyiriwe na n'utuburushete n'iki ubwo umutipu umwe warinanuye atari rwose koko turakomeza kurira mu nda sa turayirashe ubwo ashaka ngo ko tudakomeza kunywera mu nda sa ariko kubera ko yabonaga amaburushete aca hirya no hino ati turakomeza kurira mu nda sa ibyo kurasa imbogo rwose bibaho bo reka wenda ntabwo ikigamije ko kurasa imbogo gusa ariko rwego tujye tuyira munani tunaseke wowe kurasa subscribe like ndetse na share ku Nubo TV Rwanda online zifite utuntu twinshi ibyakuruhura mu mutwe hari amakuru abari aho ngaho hari inama tubagira n'iki mbese inoti y'u Rwanda online ni iyanyu kugira ngo tujye tuba ubuzima bwe bwiza abantu twishime ciao yari Imana Evo Dijevo.